Ikaze kuri Hospitality TV Rwanda, tubashimira kuba mudukurikira. Tugiye kubereka uko bakora umureti witwa Spanish omelette. Ni umureti mwiza cyane, urabona ko usa neza, ntabwo ugoye kuwukora, nawe wawukora wibereye mu rugo ukawutekera abana, boss wawe cyangwa n'umukiriya. Kurikire neza kugeza iyi videwo irangiye, irarangira umaze kumenya neza gukora uyu mureti. Ntabwo ari umureti ugoranye, ni umureti rwose nawe wakora kuko méthode turakoresha ni méthode yoroshye yihutisha kuwukora. Reka dutesitinge twumve uko umeze. Urabona ko usa neza, uri creamy mo imbere. Delicious, uraryoshye, ni umureti nawe ubwawe wateka mu rugo. Mbibutse ko mugomba kujya muteka mugasubiramo ibi bintu mba naberetse kugira ngo murebe ko mwabifasha. Ntabwo kureba gusa burya biba bihagije, ujye nawe ubikora urebe ko wabikoze neza ndetse ubirye wumve uko bimeze. Turakenera igitunguru, itomati, puwavuro y'icyatsi, dukenere puwavuro y'umutuku, igitunguru uragikatamo brunoise na puwavuro y'umuhondo nayo uyikatemo brunoise. Ubundi ukubite amagi atatu. Ushobora gukoresha amagi 2 bitewe n'abantu ugiye kugaburira, njyewe nakoresheje amagi 3 hano. Ubu mise en place yacu turayifite, amagi arakubise ndetse n'ibindi twabikase, puwavuro, igitunguru, itomati, byose birakase bimeze neza ndetse n'ibirayi birakase bimeze neza. Mbibutse ko uyu mureti wa Spanish omelette ugomba kujyamo ibirayi wakasemo duto duto, ariko ushobora no kubikata uko ushaka, icyangombwa ni uko haba harimo ibirayi. Hanyuma noneho dutangire duteke umureti wacu. Urafata ipanu uyishyire ku muriro ishyuhe, nimara gushyuha ushyireho butter, numara gushyiraho butter ushyireho n'amavuta asanzwe make, nurangiza ushyiremo twa turayi udukarange. Uturayi udukarange dushye neza, kandi mbibutse ko ushatse wadutogosa kugira ngo tuze kukorohera kuduteka byihuse. Hano urapfundikira wongere ukarange kugira ngo dushye neza, kubera ko hano ntukoresheje ari tubisi. Ariko iyo wadutogosheje ntabwo ari ngombwa ngo dutinde mu mavuta uze gupfundikira. Hanyuma wongeremo itomati, igitunguru, green pepper, red pepper na yellow bell pepper. Byose bimaze kujyamo, ubikarange neza bishye byivange, urabona ko bifite amabara meza, amabara meza cyane. Uyu mureti iyo uwurebye ku maso ubona ufite amabara asa neza. Hanyuma nurangiza ugende ucugusa mu buryo buri professionnel, nababwiye ko nzabigisha guteka mu buryo buri professional. Biriya ugenda ubyitoza kugeza ubwo ucugusa ipanu ntibimeneke. Ushobora gutangira bimeneka ariko uko ugenda ubikora ntabwo bimeneka. Nurangiza ufate ya magi wakubise uyashyiremo uyasanzemo hose neza, ugende uyakwirakwiza mu ndiba. Aha ngaha mbibutse ko ugomba gutekera ku muriro uringaniye kugira ngo bidashirira cyangwa se bigasitikinga hasi ku ipanu. Nurangiza ugende ujombamo agafurusheti kugira ngo uruvange rw'amagi rwinjire hasi rugere ahashyushye ku ipanu. Urabona ko umureti wacu umeze neza cyane, aha ngaha rwose uri gushya. Nurangiza ugende ushaka uburyo unyuza agaspatula ku mpande na mo hagati kugira ngo byisanzemo neza. Urabona ko bimeze neza hano. Ikindi mbibutse ko utagomba guteka umureti ngo uwuhishe cyane wumagare. Imbere ugomba kuba uri creamy, woroshye. Abakiriya dutekera ni abakiriya bakunda ibintu bidahiye cyane bitumagaye. Aha ngaha urabona ko umeze neza, aha ngaha umeze neza rwose. Aha ngaha buriya hasi wamaze gushya, igisigaye ni ukuwomora ku ipanu kugira ngo tuwuhindure. Uruhande rwari hasi ruze hejuru, n'urwari hejuru rujye hasi. Hanyuma ukagenda ucugusa, womora ku ruhande, ucunga ko hari ibyafashe mu ndiba, kuko iyo usitikinze hasi ushobora kuwuvanaho ugasanga wabaye nabi. Ushyireho isahani, nurangiza igufashe kuwuhindura, uruhande rwari hasi ruze hejuru, urwari hejuru rujye hasi. Hanyuma rwa ruhande rwari hejuru narwo urureke rushye, hano turarureka rushye. Urabona ko umureti wacu usa neza cyane, umeze neza. Aha ngaha ugenda ucugusa ipanu kugira ngo umureti udasitikinga hasi cyangwa se ugafata hasi mu ipanu. Ni gutyo uteka umureti, ukirinda yuko wumagara. Mbibutse ko niba ari ubwa mbere ugeze kuri Hospitality TV Rwanda, wibuke gusiga ukoze subscribe, ugumane natwe dukomeze kwiga kinyamwuga, turye neza, duteke kinyamwuga. Nababwiye ko nzabigisha guteka kinyamwuga ku buryo wagera ku rwego ukora muri hoteli kandi warigiye kuri channel, warigiye kuri YouTube. Hanyuma nurangiza ufate isahani wururutse wa mureti neza utawukubaganyije, uwurambike ku isahani neza gutyo, urabona ko ni umureti usa neza. Umureti usa neza ufite isuku. Uyu mureti rwose ufite isuku, ntacyo wawushinza, ubundi ukaryoherwa ukagira ubuzima bwiza, ndetse n'abo usavinga bakaryoherwa bakagira ubuzima bwiza, bakabona ko basavinga ibintu bifite isuku kandi ibintu bifite uburyohe. Ibintu birimo agapepa, ibintu birimo akunyu karinganiye. Mujye mwirinda guteka umunyu mwinshi, uteke umunyu uringaniye. Akenshi umukiriya yumvisha harimo umunyu muke agusaba uwo kongeramo, uwo bita table salt. Hari abantu rero bateka ugasanga yasizemo umunyu, ugasanga umuntu ari kuwurya yijujuta agwana nawo. Reka dutesitinge twumve uko bimeze. Uyu mureti uraryoshye, urebemo imbere nitumara gukata uko umeze, uri creamy, umeze neza. Urabona ko hano uri creamy, imbere uroroshye, ntago wumagaye, nawe urabibona, wow! Delicious, uraryoshye. Ugerageze nawe uwukore urebe mu rugo, mu kazi aho ukorera uwukore, uwutekere boss, uwutekere abakiriya bawe bakomeze bishime, ubundi mukore subscribe, like, comment and share. Ciao ciao!